Hi guys, mumeze mute? Kanizere ko mumeze neza, nanjye mumeze neza nk'uko bimenyereye. Ni Tesi wanyu. Mukande subscribe, like, share na comment. Nk'uko bibona nyine, njye meze neza, hari n'abatameze neza. Ni ukuri muhumure, Imana ishoboye byose, ibafite ku mutima, iraza kubigenza neza. Ubushize nababwiye uburyo wamenya umuhungu ugukunda. Ubu ngiye kubabwira ibice wakoraho, haba ku mugore, yaba ku mugabo, agahita ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Ntimunseke, sibyo? Ngiye kubabwira nyine ibice wakoraho, haba ku mugore, yaba ku mugabo, agahita yumva ashatse gukora imibonano. Icya mbere, ahantu hambere uzakora, haba ku mugore, yaba ku mugabo, ni ku gikanu. Ku gikanu ni ahantu, ni ku gice nyine cy'umugabo cyangwa cy'umugore uzakora, umuntu agahita ashaka gukora imibonano. Bitewe, igikanu ni ahantu hajyana, hahuza amaraso n'umutima cyangwa n'uruti rw'umugongo n'ubwonko. Iyo uhakoze rero, iyo uhakoze umugabo cyangwa umugore, bituma agira ibinezaneza. Niyo wahasoma nyine, bituma agira ibinezaneza, agahita ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Ahandi uzakora, aha ho cyane cyane ni ku mugabo, ni ku gutwi. Ku gutwi ntabwo ari ugutwi kose, ugutwi kugira umuyoboro ujyana amakuru. Iyo warebye neza ko hafite isuku, umugore iyo ahasomye cyangwa iyo ahasomye, bituma ashaka gukora, uwo mugabo ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Ugutwi nyine, hahandi umuyoboro ujyana ubwonko, niba bahita pena. Aho hantu rero, iyo uhakoze umugabo cyangwa ukahasoma, bituma ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Sibyo ndi kubigisha, ntimugire ngo. Ikindi kizatuma umugabo cyangwa umugore ashaka gukora imibonano mpuzabitsina, igihe wakoze kuri icyo gice, ni mu kwaha, ukamanuka neza mu rukenyerero, ugenda ukoraho gahoro gahoro, haba ku mugore, yaba ku mugabo. Aho hantu nuhakora, bizatuma uwo uri kuhakora cyangwa uri kuhakorerwa ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Ahandi hazatuma umuntu ashaka gukora imibonano mpuzabitsina ni hagati y'intoki. Umugabo ashimishwa n'uko umugore amukora mu ntoki, bagahuza intoki nyine, hagati y'intoki zabo. Iyo uhakoze rero, izi ntoki zihuza, niba imitsi, haba imitsi ihuza amaraso. Iyo rero bahuje intoki bose hamwe, bagira ibinezaneza nyine, bakishima, bakagira ubushagarira, bose bagahita bashaka gukora iyo mibonano. Ese ndi kubabeshya? Ntabwo ndi kubabeshya, kandi niba ndi no kubabeshya, muzanyomoze, muzanyandikire muri comment, muvuge ngo "Tesi yatubeshye, ibi bintu yatubwiye ntabwo ari byo." Ariko ngewe icyo mbabwiye cyo, kandi mbizi neza ko aho hantu hose mbabwiye, muzabigerageze murebe: ku gikanu, ku gutwi, mu kwaha, mu rukenyerero no hagati y'intoki. Muzabigerageze, hanyuma muzaze mumbwire ngo "Tesi waratubeshye" cyangwa watubwije ukuri. Icyo nzi cyo, muzangurira, sibyo? Rero kami, nk'uko mubibona, ntabwo turi kumwe, hari ibyo ahugiyemo muri ino minsi, ariko nahuguka nyine muzongera mutubonane. Gusa muri ino minsi ngiye kuba ngiye gukora njyenyine, nahuguka tuzakorana. Mukore subscribe, like, share na comment, mudushyigikire kandi mudukunde cyane, tujya tubagezaho ibintu byiza. Turabakunda cyane, bye bye.